Uzman! Uzman! Mahoro sha. Sawa. Sawa. Buzimu urebye na makuru ye mfite kabisa ntagaheruka hano. Mana ari ibintu byanjye namutije imyana nagiye gusenga. Nabyo gusigeze. Na stempoze yigiza nsigira. Yagiye yagiye. Nabamubeshye nabamubeshye nange muheruka mu gitondo cyashize ejo bundi. Ntago muheruka kabisa. Umva ngaho man. Uze kumubwe naramukaje. Umubwira aza kunza nawe. Subyo umbwira ngo ndashaka cyane. Okay nta kibazo. We na. Umbwira kamanda aza kuza kwiyongera. Nahagira. Ndahita mukubwira. Konumva ari ikibazo gikaje. Semana ubundi wamutije iki niki? Inyana n'inkweto ariko se nabe kubwira. Nabishaka kandi. Nanye nashaka kandi. Ashe kuba yarafunzwe kabisa. Ibyo ni ibindi abantu ahago ugiye nako n'inyina ubwo zagaruka ikindi giye kabisa. Ndabeshya ubwo zagaruka ikindi giye kabisa kumureba. Nta kibazo reka ngende. Nari bi. No. No. Oh!